amazi buriya yaranduza wota porushoni amazi aranduza ikirere kiranduza eya porushoni amamashini buriya yaranduza kompiyuta amatelefone biranduza umuntu iyo turiye ibyo kurya bikajya mu mara kwa mumara twakundi kujya kuri tuwarete umubiri urandura kujya kwihagarika umubiri urandura n'ibindi bintu bitandukanye bigenda byanduza umuntu akenshi rero ahantu umuntu anyura yandura ni naho anyura akira ahantu umuntu anyura yandura ni naho anyura akira ni ukuvuga ko buriya amazi rero aravura niba amazi ashobora kwanduza umuntu buriya amazi yanavura umuntu niba ikirere gishobora kwanduza umuntu ni ukuvuga ko ubwo guhinduranya kirima ukaba wari uri ahantu ukajya ahandi bishobora kuvura umuntu ibyo kurya n'ibyo kurya bishobora kwanduza umuntu ubwo no kubikoresha neza nabyo bishobora kuvura umuntu ufite izo nzira nizo twinjiriramo ni ukuvuga ko ubwo tuvura dukoresheje amazi tuvura dukoresheje ibintu bituzengurutse ariko cyane cyane tukavura dukoresheje ibiribwa tukavura dukoresheje ibimera ibiribwa nabyo rero ubwo tuza kugira umwanya wo kugenda tubitoranya tukabiporomotinga tugafasha abantu ku kubitunganya kugira ngo bigende bifasha abantu wenda turaza kugenda tuvugana none buri kiribwa buri kiribwa mu byo dukunda kwifashisha na ko tugira dutinda ku bintu byerekenye n'imirire mibi y'uburyo bwombi imirire mibi y'uburyo bwombi kuko buri imirire mibi irimo amoko abiri hari ngo ni kanse nitikisiyoneri kwa kundi usanga abantu nk'abana bari munsi y'imyaka itanu bararwaye bwake ugasanga abagore batwite babura poroteyine abagore batwite babura feri ibyo tukabyita undi kansa ntizizoneri cyangwa se ni wa muntu uri kubura ibyo kurya reka dutangiye tuhasuhuza nshuti mukunzi tubane ku biganiro byacu bya buri munsi uru agaciro kandi uru w'ingenzi uyu munsi ndagusuhuje niba ufunguye ikiganiro cyacu ari ubwo bwa mbere nkuhaye ikaze kandi nkuhaye ikaze rihoraho aka kanya rero turi kumwe n'umutimirwa umutimirwa mwiza cyane reka ntangire musuhuza ndetse namuhe ikaze ku kiganiro muhe ikaze uratangira wibwira abadukurikiye ubabwire wowe uri mu ntoki gese nde bukuvuge kuko ni amatsiko kuri wowe ufunguye ikiganiro kuko ikiganiro ugiye kutugezaho nzi neza ko kiri kirufashe abantu benshi bagiye batandukanye si ritu ku bantu bafite ibibazo by'uburwayi runaka ntimujye kure niba aribwo kikibona uhamagare n'abandi bagenzi bawe mube mwafatanya ku cyumva kuko kirabafasha kandi kibagirira umubaro muhaye ikaze rero uratangira wibwira abadukurikiye ubundi dukomeze iri defonse biraboneye aba nkorabikorwa by'ubuzima ubuzima rusange iyo tuvuze ubuzima rusange buba burimo nyine ibintu bitandukanye ibidukikije imirire myiza imibanire y'abantu ariko tugatinda ku ndwara tugatinda ku ndwara tukazivuga tukavuga uburyo abantu bazirinda tukavuga uburyo bazivuzamo cyane cyane bakoresheje ibintu by'umwimerere ya nubarebye muri make uzwiho kuvura uvura kinyarwanda cyangwa uvura bya Kizungu. tuvura dukoresheje ibintu bituzengurutse biba birimo ibiribwa ubundi bikaba birimo n'ibimera Yego. muri rusange se watubwira nimba ukoresha ibimera cyangwa se ibituzengurutse muri rusange ubuvuzi bwawe bushingiye ku iki muri rusange uretse ibyo bimera nta bindi bintu wifashisha mu buzima busanzwe ngira ngo twabanza turakoze twabanza tukavuga ku ku ndwara indwara kenshi tuzisobanura tuvuga ko ari uguhinduka gatoya ku byerekeranye ni ku buzima tubanje twavuga ubuzima twavuga ko ubuzima ari ukubaho neza mu mu mubiri kubaho neza muri roho no kubaho neza mu bitekerezo ibyo twita ngo ni genetere fizike mantare sipirituweli kubaho neza mu mubiri kubaho neza muri roho ndetse no kubaho neza mu bitekerezo noneho iyo tugiye kuva ku ndwara zo tuvuga ko indwara ndwara ari ugwinduka gatoya ku miterere y'umubiri ku mikoranire y'ingingo ndetse no ku bice bindi bigiye bituremye mu ndimi z'amahanga baravuga ngo ngo indwara ziri anatomiko fiziyologiko bayokemiko deviyesheni bayi de nomo ni kuvuga umuntu aba afite uko ameze umuntu yakagombye kuba niba umuntu yariye kabiri ku munsi yakagombye kujya kuri tuwarete kabiri ku munsi icyo gihe bitabaye gutyo ugaba yarwaye niba umuntu ari umuntu muzima uri normal agomba kuryama agasinzira iyo abuze ibitotsi aba yarwaye umuntu muzima agire icyizwe cy'umwihariko mpuzabitsina ahuye n'umuntu wadahuje igitsina niba bihindutseho uwo muntu aba yarwaye aho rero nanone turujya tukwitegereza niba umuntu arwara niba ikiburyo bikunda kurwaza abantu tukwitegereza inzira abantu banyuramo barwara noneho n'inzira abantu bakabaye banyuramo bakira aha rero dusanga hari inzira tuvuga ko zishobora kuba zigera kuri zirindwi abantu banyuramo barwara kugira indwara zinjiriramo kugira ngo umuntu arware tukavuga ko amazi buriya yaranduza wota porushoni amazi aranduza ikirere kiranduza eya porushoni amamashini buriya yaranduza kompiyuta amatelefone biranduza umuntu iyo turiye ibyo kurya bikajya mu mara mumara twakundi tujya kuri tuwarete umubiri urandura tujya kwihagarika umubiri urandura n'ibindi bintu bitandukanye bigenda byanduza umuntu akenshi rero ahantu umuntu anyura yandura ni naho anyura akira ahantu umuntu anyura yandura ni naho anyura akira ni ukuvuga ko buriya amazi rero aravura niba amazi ashobora kwanduza umuntu buriya amazi yanavura umuntu niba ikirere gishobora kwanduza umuntu ni ukuvuga ko ubwo guhinduranya kirima ukaba wari uri ahantu ukajya ahandi bishobora kuvura umuntu ibyo kurya n'ibyo kurya bishobora kwanduza umuntu ubwo no kubikoresha neza nabyo bishobora kuvura umuntu ufite izo nzira nizo twinjiriramo ni ukuvuga ko ubwo tuvura dukoresheje amazi tuvura dukoresheje ibintu bituzengurutse ariko cyane cyane tukavura dukoresheje ibiribwa tukavura dukoresheje ibimera ibiribwa nabyo rero ubwo tuza kugira umwanya wo kugenda tubitoranya tukabiporomotinga tugafasha abantu ku kubitunganya kugira ngo bigende bifasha abantu wenda turaza kugenda tuvugana none buri kiribwa buri kiribwa mu byo dukunda kwifashisha na ko tugira dutinda ku bintu byerekanye n'imirire mibi y'uburyo bwombi imirire mibi y'uburyo bwombi kuko buri iyi mibi irimo amoko abiri twita ngo ni kanse netirisiyoneri kwa usanga abantu nk'abana bari munsi y'imyaka itanu bararwaye bwake ugasanga abagore batwite babura poroteyine abagore batwite babura feri tukabyita kansineti zone cyangwa se ni wa muntu uri kubura ibyo kurya ibyo kurya bidahagije bifite intungamubiri zihagije ariko tukagira n'ibindi twita se alimantasiyo twakundi usanga abantu barya bakarenza urugero ibinure bikagenda bikabagwiramo noneho bakabyibuha bakarenza urugero noneho uriya mu gihe ukabije ukagenda ugahinduka nk'indiri cyangwa se ugahinduka nk'isoko y'indwara zikomeye cyane cyane indwara zitandura

yuko abantu bashobora kugira umubyibuho urenze urugero amaherezo bikabaviramo indwara ntaho rero kubera ko muri ubu buryo abantu baryamo bishobora kubaviramo kuba barwara ni naho natwe dufata uwo mwanya kugira dutoranya ibintu bibasha gufasha abantu by'ibiribwa twavuga ko mu biribwa ibiribwa buriya bisa n'aho bigabanije mu miryango ibiri minini hari ibyo twita ngo ni alimado baz cyangwa se beziki fudu bya biribwa abantu bamenyereye kurya nukuvuga ibitoki imyumbati amateke umuceri ibishyimbo hano mu rwanda cyane ibishyimbo buriya ni alimado base hakaba harimo n'ibyo twita alimasi perimato cyangwa se fudu sapurimenti ibyo biribwa rero bisanzwe bizwi n'igitunguru n'ikaroti n'indimu ibyo biribwa aho rero ni muri ubwo buryo twinjiramo twongera dutonranya ibiribwa bitandukanye bibasha kugenda bihangamura indwara noneho uhereza ukaba twakongeraho n'ibimera kugira ngo turibuze kuza kuvuga ku kiribwa cyangwa se igihingwa kimwe icyo kintu nk'aho gifata ku mpande zombi tuvuge uburyo tugerageza kugikwereka kugira ngo gifashe abantu ni igihingwa cy'igihumyo cyangwa se ikiribwa cy'igihumyo ushatse kumbwira ko izo ndwara ibyo biribwa wagiye usobanura uko indwara tugenda tuzandura biturutse mu mihumekere biturutse mu bikorwa byacu bigiye bitandukanye ushatse kuvuga ko igihingwe kitazwi cyane mu gihugu cy'igihumyo kiri mu kiba cyabasha guhangamura izo ndwara mu buryo bukomeye mu buryo bukomeye kubera ko igihumyo buriya umuntu agiye kukivuga abanza agahera uko abanyarwanda bakera bari basanzwe bakize cyangwa se abantu bakuru barakizi mu ishyamba barakizi mu mirima ariko ukisuzanye yere ku buryo kiza mu gihe cy'imvura gusa ariko barakizi kirimo amavariate atandukanye cyangwa se ubwoko butandukanye igihumyo kinini igihumyo gitoya mbe gutyo barakizi igihumyo rero igihumyo muri iki kirere cyacu muri iki kirere isibarizwamo harimo amoko y'ibihumyo agera kuri miliyoni n'igice za valiyate z'ibihumyo zigera kuri miliyoni n'igice ni ukuvuga buri iyi bihumyo niyo urebye nk'urubobi urubobi buriya rwo hantu mu kabande buriya aba ari ibihumyo biriya bintu twita ishara nyuma yo ku rutare buriya aba ari ibihumyo ishara nyuma yo ku biti ni ibihumyo biri no mu mashyamba rero byaba bigiye bifite bifite amoko atandukanye ugasanga hari ibihumyo binini hari uduhumyo dutoya n'ibyo bita impegeri hari ibyo bita intyabire mbese byari bifite amoko atandukanye hanyuma rero mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani na gatandatu abashinwa barabivumbura basangira kubyorora kubihinga cyangwa kubyorora byo ntabwo bimeze nk'ibimera bisanzwe byo ni ni it barabyorora cyangwa se baahinga niko tuvuga leta yurwanda nayo mu bnani igura iigu cyacu kigura ya teinooi mu gihugucy'ubushinwa babizana hano mu rwanda umugambi wari ujyanye nezo nongairi zirimo kuubwabyo bimeze nk'uruganda tubifata mibariwa muri y'amoko ya rimwe tubifata

yo ku rwego rwa mbere reka kansantinete zonelle bari munsi y'imyaka itanu bazahajwe n'imirire mibi abagore batwite abasaza bageze mu za bukuru n'abandi hanyuma rero bakabaho n'abandi bafite ibibazo bya diyabete umuvuduko w'umwihindo w'amaraso hejuru akenshi usanga hari n'ubwo babuzwa ibikomoka ku matungo kubera ko biba bigwiyemo iriya colesitore ldr cyangwa se usanga binagwiriyemo nka sodium tubavuga nk'amagi ku bihumyo rero haba harimo intungamubiri ziri mu bikomoka ku matungo ariko hakaba hatarimo bya binure cyangwa se ya sodiyumu ishobora kwangiza umubiri ni ukuvuga ko ibihumyo ni ingirakamaro ni muri ubwo buryo rero dukora muri ubwo buryo tukabyereka abantu tukabagurisha ya minagina y'ibihumyo bakabihinga tukabafasha kubishyira ku isoko aho nyine tugenda tunakora utuzu bicururizwamo kuko buriya ibihumyo bimeze nk'inyama nyine bivamo isambusa bivamo burete bivamo bivamo boyiro bivamo agatogo ibintu byose uzi biva mu nyama biva no mu bihumyo ntaga abantu bimenyereye ariko uko tugenda tubiteza imbere tugenda tubikora abantu bakabimenya kugira ngo bibashe kurwanya ya mirire mibi yo mu buryo bwombi mirire mibi yo kubura ibikenewe mu mubiri cyangwa se imirire mibi yo kurya abantu bakarenza urugero bikaba bishobora kubunganira bityo bikabinduka nyine uburyo bushobora gukumira indwara na cyane cyane ko bifitemo amavariate menshi uko bigiye bifite harimo n'abantu b'amoko agenewe kuvura yonyine kuvura ubwabyo gusa bitagenewe kuribwa nibaza neza ko hari amoko wenda angana gute y'ibihumyo amoko y'ibihumyo ni menshi nakugira ngo ubu mu kirere cyacu haziriramo ibihumyo by'amoko menshi cyane kuko n'ahantu ubona mu mazu yaba ari amazu ya etaje buriya uramutse uhafunze neza hakajyamo ubukonje buhagije ahita hamera ibihumyo by'amoko tutazi aho ni naho nyine abashinwa bahereye bavumbura ibyo bihumyo nanone igihugu cyacu kigura iyo tekinoloji hari amoko menshi rero hariho nk'ibyo twita owesita mashirumu akenshi nibyo mukunda kubona ku isoko ari ibihumyo binini hakabaho ibyo twita batoni mashirumu tubita ngo ni shampiyo dopari ni ibihumyo nyine dusa n'aho dushatse kuba dutoya ho gakeya hakaba ibyo twita garano delimari n'ibyo bihumyo bikorwamo bisa n'ibikorwamo imiti ishobora gufasha abantu bafite ibibazo by'umwijima ni ukuvuga bigiye bifite amoko menshi ibihumyo hanyuma byose se bihuje amaporoteyini abigize cyangwa se uko kurwanya indwara zitandukanye ntago bihuje ntabo bihuje nyine ufashe nk'imegeri ntabwo bava ko zifite intungamubrizianyeneby'ibihumyo binini bigiye bitandukanye n'umumaro wabyo rero giye nutandukanye bikurikije za variete zabyo ko zigiye zimeze ariko kugeza ubu ngubu navuga ko mu rwanda ibihumyo biri kuahingwa bya cyane ntibitwita wesit amashu mu biriya tubura nyine by'umweru dukunda kubona ku isoko ibitandukaniraho by’umukara byimeze ni bimwe ni bimwe ni ukuvuga iyo wafashe igihingwa cyangwa se inyamaswa ukayikura mu buzima bwo mu ishyamba ukayitetesha ariko navuga cyangwa se iyo ukayitetesha kirahinduka n'uko kiriya gihumyo cyo mu ishyamba cyo kubera buriya bushobozi kigira bwo guhangana n'imvura guhangana n'imirasire y'izuba mbese kurakurukiwe ubu na kimeze nk'aho gikomeye hanyuma igihe icyo mu rugo cyo nyine twakibungabunze twakivomereye twagitwikiriye twakibujije umuyaga mbese bituma ubona kimeze nk'aho cyoroshye ariko ubundi ni kompozisiyo n'izimwe nk'uko wabona nk'imbogo n'inka imbogo n'inka ni bimwe buriya byibanguranye byabyarana ariko kubera ko imbogo iba mu ishyamba igahangana n'izuba igahangana n'iki ubona itandukanye n'inka hari ni bimwe n'inyama zazo zaba zifite zifite aho zihuriye ni ukuvuga rero ni bimwe iki igihe ubona dukora ubwacu kiba gikoze mu buryo kiri na tirere ijana ku ijana nta kintu cya poroduwishimi cya poroduwishimi cya poroduwishimi cya kiyongeramo icyo gihumyo gito dufata tukagihuza n'ibindi bintu bibasha gutuma havamo wa mugi na nyine cyangwa se havamo ya mbuto turibuze kugurisha abahinzi noneho bakaza guhinga kugeza abigeze ku isoko ndumva ari byiza akambwireho dukurikiye ko niba udakunda mashironizi aka ni ko kanya ko kubikunda ibihugu byo hanze barabikunda cyane usibye twebwe nk'abirabura tugenda tutabikunze ariko mu by'ukuri igihumyo ni ikintu cyiza njye njishingiwe uko mbyumvishe nanjye ntabwo narimbizi ariko mu by'ukuri ni iby'agaciro so nashakaga kukubaza nk'uko wavuze ngo bivamo burete bivamo ibintu bigiye bitandukanye wavuze nk'umuntu yifuza nko kubihinga cyangwa se yifuza kubibona murabigira uramusobanurira udukurikiye mu gihe yakwifuza ko nimba mubigira akabibona cyangwa se mukabayobora abantu aho babikora turabigira cyane turabigira no kuvamo nyine ubwo tugira tugira byose Ibyo twita ngo ni mashimu variceyeni ubwo ni ibintu byose bifite uburere n'ibihumyo duhereye kuri wa murama ukorwamo ibihumyo tugiye kubitunganywamo kuri ya migina y'ibihumyo turabigira rero abantu nyine bashobora kudusanga ahangaha ku mujyi wa kigali ku kinamba cya mbere uturuka nyabugogo buriya hariya hari abantu bahadusanga ariko nanone ariya masambusa n'ayo maburete n'izo buroshete zivamo byo tubikorera i nyamirambo i nyamirambo hariya aho bita ngo ni mu marangi ahateganya no kwa nyirarama buriya niho dufite izo za bureti ayo masambusa abantu bakaba bashobora no kuhasanga nyine n'iyo migena y'ibihumbi baramutse bakeneye kuyibona muri rusange muranayihinga cyane dufite nyine uwo mushinga wose uko wakabaye hanyuma umuntu akeneye kubihinga no kugira ngo abitesitinga hari abantu batabikunda si ritu ukuntu kimeze mu kanwa hari abantu benshi batabikunda mu gihe umuntu akugannye akeneye nko kumenya imitekere yabyo ayo mahugurwa nayo muraytadutanga amahugurwa cyane utanga amahugurw heeye kuri imigina kuri gukora imigina guoaimin turabyigisha tugigisha kumenya uko abantu babihinga tuiagukoamo zsasaa za burete uiakubumishaku bie mifu byose turabyigisha eh, tukanagira na gahunda bigire hirya no hino mu gihugu duciye mu ma zone ni mashini porojegiti zoniningi aho badukora amazone y'ubuhinzi hirya no hino mu gihugu buryo byoroheye umuntu kuba yabasha kugerwaho n'ibyo byiza bikomoka ku ok nagusaba ko wabwira abadukurikiye nimero zawe za telefone kugira ngo umuntu agize ikibazo ku bigendanye n'ibihumyo yakubaza ndetse n'ibindi muri rusange ndizera ko ufite ikaze ihoraho uzakomeza gusobanurira abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga telefone dukoresha ni karindwi umunani gatatu mirongo itandatu na gatanu mirongo ine na gatatu mirongo irindwi na rimeuaini umunani atatu mirono itandatu naatanu mirongo ine nagatatu mirongo iindiaimturazigira dufite nka ubuzima ariko tukanagira tukanayigira ubwo no kuri tuwita iriho yitwa rengerabuzima ubuzima official turazifite rero no kuri facebook tuzifite ahantu hatandukanye ahantu hari instagram instagram ikora bukeya instagram ijyana n'iy'abantu bakiri bato tuba turiho turashaje ariko nayo turayikoresha bukeye bukeye uri inzobere muri ibyo bintu ari nayo mpamvu nagutumiye hari n'ibindi byinshi ariko ku bw'igihe ibindi uzabidusobanurira ndakeka uhawe ikaze ihora murakoze cyane nditeguye reka ndangize nkushimira wowe wabanya natwe kuva ikiganiro gitangiye kikaba kigeze ku musozo ukaba wakora icyeke tv ni ukuri wagize neza risipegite kuri wowe nkushimira cyane kandi nkwibutsa ko niba utarakora sabusurayibu aka ni kanya ko kuyikora ndetse ugakora sheya ku nshuti zawe ndetse na komenti byadufasha kugira ngo tumenye nimba hari aho bitagenda neza tuhakosore kandi niba ari na byiza unashimire turagushima cyane rero reka mbaze umutimi rwacu nimba hari ikindi arenzaho ubundi mbabwire ngo cawe cawe navuga ko ari ugushimira ni ugushimira natwe uyu mwanya muduhaye kandi no gushimira abakurikirana televiziyo yanyu ariko tukavuga ko nyine amagara mazima ni ubutunzi bw'ibanze ni wabyumvise cyane rero imana y'amahoro ikomeze kubana nawe ihiye imirimo y'amaboko yawe turagukunda cyane naho ubutaha njye twabanaga ni ngewe kamere dalira naho ubutaha cawe cawe